Imana ishimwe yuko yongeye kutuginira aka kanya kugira ngo twongere duterane kandi twumve n'ijambo ryayo. Tunakiriye Maurice hari hashize igihe kinini tutabona. Imana ishimwe yuko yamugejeje hano. Tugiye gusoma n'ubundi stiri kuri urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri, turahera ku murongo wa 18 kugera kwa 27. Ni passage nini, ariko umwami natugira ubuntu turaza kuyicamo yose. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana kabiri kuva kuri 18 kugera kuri 27, reka nsome. Karavuga ngo bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka, kandi nk'uko mwumvise yuko Antikristo azaza, niko nanone hamaze kwaguka abantikristo benshi, ndetse nicyo kitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Abo bavuye muri twe, icyakora ntibari abacu by'ukuri, kuko iyo baba abacu baba baragumanye natwe. Ariko icyatumye biba bityo ni ukugira ngo bagaragare ko atari abacu rwose. Nyamara mwebwe mwasizwe n'uwera kandi muzi byose. Simbandikiye ko mutazi ukuri, ahubwo ni uko mukuzi, kandi kuko nta kinyoma kiva mu kuri. Mbese umunyabinyoma ni inde? Keretse uhakana ko Yesu Kristo, uhakana ko Yesu atari Kristo, uhakana Data wa twese n'umwana we niwe Antikristo. Umuntu wese uhakana uwo mwana ntafite na se. Uwemera uwo mwana ni ufite na se. Mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe, kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe, namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se. Iri ryo sezerano yadusezeranyije ni ubugingo buhoraho. Ibyo mbibandikiriye aba bayobye, kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe, aricyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha, kandi nk'uko uko gusiga kwe kubigisha byose kukaba ari ukuri atari ibinyoma, kandi nk'uko kwabigishije muba ariko muguma muri mwe. Reka dusenge. Mana yagasani, haba icyubahiro yuko wandikishije ijambo ryawe, bukaba ari bwo buhanuzi bwonyine wasize muri iyi si. Rero iyo tubumbuye ibyanditswe bya Yera waduhaye, tuba tugiye kuganira nawe, tuba tumeze nk'aho turi imbere yawe twumva ijwi ryawe. Niyo mpamvu tuba dukwiye kugusaba kugira ngo yaba ari jye uvuga mvuge nk'ubwirijwe nawe, kandi yaba ari uwumva nawe yumve nk'ubwirijwe nawe, kugira ngo impamvu n'icyo wagennye yuko dukwiriye gukura muri ibyanditswe wandikishije tuba ari byo tuza gukuramo. Mwami, dukuremo umugisha wawe wagennye kugira ngo dukomeze kwadivensinga muri ubu bwami bwawe, aho kugira ngo bibe ibiducira iteka. Bari natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uyu munsi ikoranabuhanga na murandasi ndetse n'iterambere turimo muri iyi minsi bisa naho nyine byafunguriye amarembo abantu mu buryo bwinshi, ndetse ibintu byinshi nyine ntabwo bigisaba umuntu nyine kuvunika cyane, kuko nicyo nyine tekinoloji na interineti n'ibindi nyine bisa nkaho bibereyeho muri iyi minsi. Ni ukugira ngo nyine abantu bashobore kugera ku byo bageraho nyine batavunitse. Ariko ntabwo ari abo bantu gusa, ahubwo n'abatekamutwe n'abajura nabo amarembo yabo yarafungutse, ku buryo kwiba ntabwo bigisaba gutera agatarina. Ubu ni ukugushuka gusa mu buryo bw'ikoranabuhanga ngo shyira password hano urabona, shyira password yawe hano urabona, cyangwa twibeshye nimero nawe twakohereza amafaranga wayadusubiza.
warangiza ugahita ubahereza nyine mutwawe bakaturya nta ntugunda nta rinda y'umujinya nta naho mwigeze mubonanira. Ikintu cyose uyu munsi ufite hari benshi barekereje bashaka kugira ngo bagutuburire cyangwa baguteke umutwe, niyo mpamvu ugomba kuba maso icyo ari cyo cyose. Uvuga ngo hari abantu barekereje kugira ngo ugire bakikwambure ku buryo nutaba maso nyine kiragiye. Ariko ko ubitekereje wakumva nyine bibabaje nyine kuba wakwibwa nyine ibyangombwa byawe, kwibwa telefone yawe, kwibwa imashini yawe nziza MacBook Pro cyangwa amafaranga yawe. Ariko ibyo ngibyo ntabwo bikaze cyane kubera yuko ibyo wabona n'ibindi cyangwa ukanabibona ukicwa n'inzara nyine ukisangira umwami, ntacyo byaba bitwaye ibyo ngibyo babikwiriza. Ariko hari abajura bateye ubwoba kurusha abo ngabo, abajura bo mu buryo bw'umwuka spiritual con artist. Abo ngabo barashaka kukwiba roho yawe kandi umunsi bayibye icyakubera cyiza nuko waba utarigeze uvuga. Sibyo, ntabwo byo ari ukuvuga ngo ibintu nibishakwa cyangwa ngakatari amagara bajya mu isoko, ntabwo ari ibyo. Roho yawe iyo nibayijyana nibyo ni ugutegereza kurimbuka by'iteka ryose, kandi Kristo we kuko ari azi umuriro w'iteka yabwiye Yudaya Isikariyoti ngo umwana w'umuntu aragambarirwa nk'uko byanditse kuri we, ariko ugambarira umwana w'umuntu azamurisha icyaburira cyiza nuko yaba atarigeze avuka. Kuko umuriro w'iteka nyine ni igihano kitakwihanganirwa ku buryo aho kuwuhabwa byaba byiza utarigeze uvuka. Rero abajura nibashaka bazakwibye ibyo utunze byose, nibashaka bagusige wambaye ubusa. Ariko noneho aba bajura bo mu buryo bw'umwuka noneho biba roho yawe, bo nibaramuka bakwibye bo icyakubera cyiza nuko waba utarigeze. Abo bajura bo mu buryo bw'umwuka biyita abakristo cyangwa abakozi b'Imana, ariko biba abantu ikirenze imitungo. Roho yawe iri muri rize. Hari igihe umuntu abona abanyabinyoma bahora baduka akagira ngo nyine ni uyu munsi gusa cyangwa n'abo muri iyi minsi, ariko bahozeho ku buryo na Yohana yandika urwandiko bari bariho, ariyo mpamvu n'ubundi turi buze kubona ibyo yagiye yandika muri iki gice tugiye kwiga. Ubushize twarimo tubona ukuntu Satani yubatse ubwami bwe neza akabufinyura kabisa, nk'uko bajya babivuga akabwubaka neza ku buryo aho wajya hose usanga ari ubutaka bwe, ku buryo duhamagarirwa kwitandukanya n'ibyo byose Satani yubatse bivuguruza iby'Imana ivuga mu ijambo ryayo. Ariko burya Satani ntafite abakozi barwanya iby'Imana yavuze mu buryo bweruye gusa, babandi twagiye tubona bagiye bubaka biriya bintu birirwa bakoromotinga ibintu byuzuye, ntabwo ari bariya bonyine afite, ahubwo yashyizeho n'abavuga iby'Imana ku buryo umuntu ashobora kugira ngo ni abakozi b'Imana kandi ari aba Satani. Kugira ngo rero dushobore guhagarara tutibwe roho zacu biradusaba kugira ubushishozi cyangwa spiritual discernment, kumenya ukuri, kumenya ibyo Bibiliya yigisha n'ibyo itigisha ku buryo utayobywa n'ubuyobe ubwo aribwo bwose buje. Muri iyi minsi siroga ziriho ahantu ariho hose ni inyigisho ziremera ico ibyo dutemeranywaho ntacyo bivuze, reka twite ku byo twemeranyaho. Doctrines divide, let us set aside our doctrine differences and come together on the areas where we agree. Inyigisho n'ubundi zirebe nitujya muri doctrine biraza gutuma nyine tudahuza twiyemeranyije, ahubwo reka nyine icyo duhuze icyo ari cyo cyose nubwo twaba twemeranya gusa ngo tuzajya mu ijuru
reka icyo ni cyo cyonyine duhuza tuba ari cyo twubakiraho ibyo tutemeranya aho tubireke bizosiroka ngerega Yesu yavuze ko icyo bazatumenyera ko turabizi isabe ari urukundo ntabwo ari inyigisho cyangwa ibyo twizera Jesus said that they will know that we are his disciples by our love not by our doctrines nizosiroka ziriho nyine hano muzi ibyo icyo biba bishatse kuvuga shyira ku ruhande ibyo wizera n'uburyo mubona ibyanditswe ubundi wakire umuntu wese uvuga yuko yizera Yesu ureke gucira abantu imanza such a society where doctrines you will accept anyone who says that he believes in Jesus kuvugwa neza ubumwe n'urukundo nibyo koko Imana itwigisha ko bikwiriye kubaho mu bizera abizera by'ukuri ntabwo ari uguta ukuri ngo ube umugwaneza cyangwa ugire urukundo cyangwa ugire ubumwe ahubwo ubugwaneza bwose n'ubumwe bwose n'urukundo bwose bigomba kuba biturutse mu kuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko turi buze kubibona Yohana intumwa y'urukundo cyangwa umuntu wanditse ko umuntu utagira urukundo adakijijwe ko kugira urukundo ari ikimenyetso cy'uko umuntu akijijwe muri shati ya kabiri karindwi kugera kuri cumi na rimwe uyu munsi noneho abantu bigisha ibinyoma abita abantikristo cyangwa ababeshye kandi yigisha urukundo ariko iyo ageze aho ngaho ko kuri izo nyigisho nzima kuzataka na antikristo ni umubeshyi n'uwo kwirindwa ntanuze nta unity and love ntabwo ashaka ko nyine abo bantu b'abanyabinyoma bagirana ubumwe n'urukundo n'abizera ahubwo aragaragaza ko bakwiriye kwirindwa ntabwo abita bene se muri kristo ariko batumva ibintu kimwe ahubwo avuga ko batigeze baba kristo n'inshuro n'imwe urukundo rwa bibiliya rugendana n'ukuri kw'ibyanditswe byera the biblical love is not divorced from the emphasis on the biblical truth umuntu uhakana uwo kristo ari we n'umurimo yakoze si umukristo si uwo kugirana nawe ubumwe cyangwa gukundana ahubwo n'uwo kwangwa no kwirindwa kuko ibyo avuga byose bibyarira kurimbuka kw'iteka abamukurikira bose cyangwa abamwumva muri imirongo twasomye nk'uko Yohana twabonye ko byanditse uru rwandiko cyangwa uru rwandiko aba arimo aratanga teste zo kugira ngo tumenye koko niba dukijwe cyangwa kugira ngo umuntu amenye niba akijijwe muri iki gice cya kabiri tumaze iminsi twigaho bisa naho uyu munsi ari test ya gatatu ashaka kuduha murabizi ko yaduhaye test yo kubaho ubuzima mu nzira amategeko y'Imana muri test of obedience to God's commandments muri kabiri gatatu kugera kuri gatandatu ndetse aduha indi test y'urukundo dukunda Imana ndetse na bene data ariyo anakomerezaho hepfo agaragaza ko urwo rukundo rukwiriye gutuma umuntu adakunda isi cyangwa ugisi n'ibiri mu isi byaba ibyo twagiye tubona ubushize tuva kabiri karindwi kumanuka ukagera kuri cumi na karindwi aho twarangirije ubushize noneho uyu munsi agiye kuduha indi test y'inyigisho nzima kuwo kristo ari we n'umurimo we the doctrinal test of truth about the person and the work of Jesus Christ aho turi buze kubibona muri iki gice cya kabiri kuva kuri cumi n'umunani kugera kuri makumyabiri na karindwi muri iyi text nini cyane kandi iri complex kuko irimo ibintu byinshi nagerageje kuyikorera samari mu bintu bijya kuri bine ari byo turi buze kwigaho uyu munsi ariko byose mu ntego y'uburyo twakwirinda uburiganya bwo mu mwuka cyangwa avoiding the spiritual deception kwirinda nyine uburiganya bwo mu buryo bw'umwuka aho turi buze kuba tureba nyine byagenda bite how
How can we avoid the spiritual deception? Nekambe tulibuze kubona ni be deceiving of the people. Uraza kubibona igice cyakabiri kuva kuri 18 kugera kuri 20. Sishoza cyangwa agira amakenga ku bantu. Abantu rega bafite Kristo naba nagayiri nyine gira amakenga cyangwa sishoza ku bantu. Ikindi be deceiving of the doctrines. Nima kumyana rimwe kujya kuri 23. Shishoza cyangwa agira amakenga ku nyigisho. Ikindi develop discernment by abiding in the law, especially with regard to the gospel. 24 kujya kuri 26. Shishoza cyangwa agira amakenga binyuze mu kuguma mu ijambo ry'Imana by'umwihariko ubutumwa bwiza. Noneho icya kane, develop discernment by abiding in the spirit. Umurongo wa 27. Shishoza cyangwa agira amakenga binyuze mu kuguma mu mwuka. Ibyo bintu turibuze kureba umwami natugirira ubuntu. So duhereye ku cya mbere, be deceiving of the people. Kabiri 18 kugera kuri 20. Shishoza cyangwa agira amakenga ku bantu. Yohana atandukanya abigisha b'ibinyoma n'abizera by'ukuri. Abangaba yandikira narizera nkuko abandikira abita abana be nkuko twagiye tubibona 2:13 n'izindi verse twagiye tubona. Ndetse nk'abana be abafite igishyika ko bashobora kuba bashukwa n'aba banyabinyoma bavuye muri yo. Uko mwibuke the main antichrist cyangwa abanyabinyoma b'ingenzi ahanga muri itorero ryo muri Efeso n'abantu bavuye muri iryo torero. Nubwo hari n'abandi buzuye hanze ariko the main abangaba bavuye muri itorero. Umubyeyi wabo mu buryo bw'umwuka ari kubaburira kugira ngo batagwa mu ruzira rwita ikiziba. Yohana atangira umurongo wa 18 avuga ngo bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nk'uko mwumvise yuko antikristo azaza niko nanone hamaze kwaduka abantikristo benshi ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Hari bamwe bafata aya magambo ya Yohana bakamubeshyira ko impamvu yavuze gutya yuko igihe cy'imperuka gisohoye cyangwa turi mu minsi ya nyuma ari uko yari azi ko Kristo azaza mu gihe cye. Ariko nyine ntabwo ari ibyo, kuko uramutse wemera ibyo ngibyo waba utesheje agaciro kuba ibyanditswe byarahumetse n'Imana ubwayo. Ni icya mbere. Ikindi wajya gutesha agaciro n'ibindi byanditswe intumwa zavuze ukavuga ko byari amagambo yabo gusa. Ikindi byaba bisa naho ufata ko Yohana atigeze nyine yumva cyangwa yemera ibyo Kristo yavuze, ko Kristo ubwe yibwiriye intumwa ze ko ntawe uzi, nta muntu n'umwe uzi umunsi n'isaha uretse Data wenyine muri Matayo 24:36. Ntabwo Yohana yari kwigira uzi igihe Kristo azagarukira ngo avuguruze ibyo Kristo yavuze. Ndetse na Paul mu Batesalonike ba mbere 4:15 aravuga ngo natwe abazaba bakiriho. Hari igihe nanone na hano abantu bavuga ngo Paul ngo yari azi yuko ngo Kristo azagaruka akiriho. Oya, ntabwo yari abizi, ari ibyo yaba yari azi umunsi nk'isaha iyo yaba akontraduwije n'ibiki byanditse bivuga. Na Paul nyine ntabwo yavuga ko azi umunsi n'igihe nyine Kristo azazira, ahubwo ni ukuvuga abazaba bakiriho nyine igihe Kristo azazira. Paul yabaga nyine Paul yaba ariho cyangwa atariho nyine igihe cyose Kristo azazira. Nk'uko n'ubundi umuntu avuga ngo ubu Kristo aje wajya he, noneho ubiza akavuga ngo aje aka kanya twebwe ababa bakiriho twahita tujya kumusanganira tukajyana nawe mu ijuru cyangwa tugategereza n'abandi bari buzuke tukajyana nawe twebwe ababa bakiriho. Ntabwo ari uko tuba tuvuze ko agiye kuza tukiriho ngo dusekere igihe tukigene, ahubwo ni uko tuba tuzi ko kuko tutazi umunsi n'isaha ashobora kuza n'aka kanya ndi n'aha kugatuhuke. Nicyo rero na Paul yavuga ngo twebwe abazaba bakiriho. So Yohana rero kuvuga ngo tugeze mu gihe cy'imperuka
ngo kandi nkuko mwumvise yuko Antikristo azaza niko nanone hamaze kwaduka Antikristo benshi ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Iki gihe cy'imperuka yavugaga ni igihe cyose kuva Kristo yaza mu isi agapfa agahambwa akajya mu ijuru. Turi mu gihe cy'imperuka, turi mu bihe bya nyuma. We are in the last days. Ariko ntawe uzi nyine igihe specific ngo ni uyu munsi ni iyi tariki ni muri uyu mwaka uretse LGYN ehubwo nibo bavuze kabizi ngire niyo mpamvugire nawe yayobye ndetse akayobora n'abantu benshi kumukurikira ngo niwe wari uzi umunsi n'isa ariko ibyanditse bivuga ko nta muntu n'umwe ubizi. Yohana arimo aragaragaza the sense of urgency cyangwa uburyo ari ibyihutirwa kumaramaza mu by'Imana kuko igihe cyose Kristo yaza kuva yakajya mu ijuru turi mu minsi y'imperuka isaha ku isaha yaza. Nka kwa kundi Paul yavugaga ngo ducunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi ngo guhera ubu ufite umugore amere nk'utamufite n'ubwo ibamere nk'utabiba n'ugira ate nyine we are in the state of urgency. We are in the end times. Kristo isaha ku isaha yaza. Niki ngiki Yohana avugaga yuko turi muri ibihe by'imperuka. We are in the last day. Igihe cy'imperuka kirasohoye. Yesu yaravuze muri Mareko 13:28 kugera kuri 33 ngo nuko rero murebe ku mutini niwo cyitegererezo ishami ryawo iyo ritoshye ibibabi bikamera mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bisohoye muzamenya yuko ari hafi ndetse ko ageze ku rugi. Ndababwira ukuri yuko abubwo batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe nta wubizi naho yaba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana w'Imana keretse Data. Mujye mwirinda mube maso musenge kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. So ni ukuvuga ngo arimo aragaragaza ko ntawe uzi umunsi n'isaha ariko hejuru yavuze ko hari ibimenyetso cyangwa hari ibintu yarondoye yagiye avuga ngo nimubona ibyo muzamenye ko igihe cyegereje ibyo bimenyetso. So rero nk'uko Kristo yavuze ko hari ibimenyetso bigaragaza kuza kwe ngira ngo no mu ndirimbo twaririmbye mu kanya turimo turavuga ngo umenye ibyo bimenyetso bigaragaza kuza si Kristo hari ibintu yadikereyarinze ko bigomba kuba ari ibimenyetso byo kumenya ko n'ubundi ari hafi kuza. So rero Yohana ibyo bimenyetso nibyo Yohana ashingiraho avuga ko turi nyine mu gihe nyine igihe cya Kristo cyegereje. So muri ibyo bimenyetso byo mu minsi y'imperuka bivugwa yaba Kristo ndetse n'ibyanditswe byera bivuga harimo no kuba Antikristo azaza. Muri ibyo bimenyetso byo mu minsi y'imperuka harimo no kuba Antikristo azaza. Noneho Yohana akavuga ko nubwo uwo Antikristo azaza urumva uzaza ariko ngo nubwo uwo nguwo nyine nyirizina ataraza ngo hari n'abandi benshi ubu ngubu bamaze kuza already. Yohana niwe mwanditsi wenyine wo mu Isezerano Rishya wakoresheje ijambo Antikristo ndetse rigaragara inshuro 5:4 iyi mirongo ine nyine yo mu nzandiko za Yohana. Yohana wa mbere 10:18 22:4-3 na Yohana wa 2:7 niwe ukoresha ijambo Antikristo. Nubwo Yohana ariwe ukoresha ijambo Antikristo hari n'abandi bavuga uyu Yohana yita Antikristo ariko bo mu yandi mazina nyine ntibamwite Antikristo nko muri Daniyeli igice cya 7 hamwita ihembe the horn ihembe ibyahishuwe 13 hakamwita inyamaswa the beast
nyine aho hose n'ibyandiko byinshi bigenda bimwita amazina agiye atandukanye. Paul we mu Batesalonike ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa gatatu kugera kuri gatanu amwita umunyari umunyabugome. Ngo aravuga ngo ntihakagire umuntu ubayobya ubosha uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Uyu nyine niwe Antikristo Yohana arimo aravuga. Paul we yita umunyabugome. Ubundi Paul agakomeza ku murongo wa cyenda kugera ku wa cumi avuga ngo kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa ku barimbuka, kuko batemeye gukunda kuri ngo bakizwe. So Yohana iyo avuga ngo nk'uko mwumvise ko Antikristo azaza, uwo aba avuga uzaza ni uyu nguyu nyine maze kuvuga haruguru, nyine ari we Antikristo uzaza igihe runaka, wa munyabugome, ya nyamaswa the beast, uwo nguwo nyine uzaza uwe nyine isi yose ikarikogana izinga yuko yaje kandi akishyira hejuru y'ikintu Imana icyo ari cyo cyose, kandi akaba afite the supernatural powers to everything. Ku buryo nubwo mwese niba hari abafite n'ababyeyi bapfuye yaravuga ati ababyeyi banyu ntibazuke mukababona, ku buryo mutari buze gushidikanya ko ari we Imana ngo abatizeye ukuri bakamukurikira. Uwa Antikristo nyine uzabaho ni we Yohana avuga yuko babizi neza ko azaza. Ariko bakavuga ati agahita avuga ngo nubwo uwo nguwo rero nyirizina cyangwa uwo orijinali ataraza, hariho oredi n'ubundi abandi ba Antikristo oredi bamaze kuza. Ubwo niba baramaze kuza igihe Yohana yandikaga kuvuruka muri iki gihe rero, abo ngabo ngo bo ntabwo ari uwo nguwo, ntabwo ari uwo, ariko nabo ni Antikristo kuko umugambi wabo ari umwe n'uwa wa wundi, ni ukurwanya Kristo. Yarangiza akavuga ko abo ba Antikristo bavuye mu itorero, ntabwo bamanutse hejuru nyine, ntabwo bamanutse mu ijuru ngo bikubite hasi cyangwa ngo bave mu nyanja cyangwa bave muri Hollywood, ahubwo bavuye mu itorero, the church. Iyi prefix cyangwa iri jambo, aka kajambo anti kavuga instead of cyangwa in opposition to, instead of cyangwa mu mwanya wa cyangwa in opposition to cyangwa muri mu mbusane ya. So bivuze ko Antikristo ari umuntu wese wishyira mu mwanya wa Kristo cyangwa ubwira abantu undi Kristo utari Kristo kuri bo mujyanyuza. Kandi nanone Antikristo ni umuntu unyuranya na Kristo cyangwa nyine uvuga ibiri mbusane n'ibyo Kristo yavuze, wishyira mu mwanya wa Kristo agashaka ikindi ashyira mu mwanya wa Kristo, cyangwa agashaka icyo avuga kindi yitirira Kristo ariko atari Kristo. Nyine nka baba n'ibyo yatwumviye arimo aravuga ngo muhaguruke mwakire Kristo, uriya Kristo aravuga ngo bakire ntabwo ari we Kristo wo muri Bibiliya, kuko aba amaze kuvuga amafaranga akavuga ukuntu wahita ubona viza n'ibindi, avuga ati ngwino wakire Kristo urahita ubibona. Rero Kristo wo muri Bibiliya we ntabwo ibyo ngibyo abitanga abantu barinze kuza ngo bapfukame bamwakire, kuko ahubwo n'abapagani bamwanga birirwa bamutukara bibaha ibiryo. Rero Kristo wa Bibiliya ntabwo ahamagarira abantu ngo baze bapfukame basenga ribaho, bivuga ngo uriya muntu abavuze Kristo akababwira Kristo akavuga ati muze mumwakire, urya nyine mwamugiye kwakira n'undi Kristo, ni Antikristo, n'undi uri mu mwanya wa Kristo ariko atari Kristo nyirizina. We yakoresheje iryo jambo gusa Kristo, ariko ntabwo ari we Kristo w'ibyanditswe byera. Ikindi nyine noneho hari nabo ubwabo biyita nyine Kristo, nyine bo bakumva nyine ni abahuza b'Imana n'abantu. Ubu noneho ngubu ngo habonetse umuntu runaka noneho usigaye uhuza abantu n'Imana, ujya mubyumva baduze
baburana muri ya Soto Santiago Junior wo muri Amerika amajepfo muri we Kristo waje muri imisi mu gihe cy'imperuka noneho akaba noneho abandi bo bamurwanya noneho mu buryo bweruye bavuga ati ariko ubundi wo Kristo ntiyanabaye yego bamwanafunze n'abandi nabo ni ba antikristo bamurwanya mu buryo buri plain ariko hari nabandi ba antikristo ubwo bavuga iryo jambo Kristo ariko bavunda Kristo utari uwo mu byanditse bose ni antikristo hari igihe mugira ngo antikristo yambara amahembe cyangwa ikote ritukura n'amahembe ya kisiga ibirangi akaza akajya bakanga ngo ni antikristo ntago abari nyine abari umuntu usanzwe mwegeranye wabona afite membership muri church ashobora no kuba ari umu elder cyangwa pastor nyine nyine haga ari umuntu udasanzwe ngo kuvuga ngo nyine hari n'igihe nandi ngo mwasanga ku mudasi Kristo nubwo ngo nandi igihe runaka muzumva ntagiye kuvuga ibitandukanye n'ibyo bibiri yivuga muze ahita avuga ati ehe we yaje mu bari n'ukwibeshya hoya ndaki Kristo nzaba ndaki Kristo yarangiza akagenda buhoro buhoro agenda agaragaza nyine uwo ari we kugeza igihe Imana imugaragarije nk'uko Yohana avuga ngo bariya bavuye nyine mu itorero kwari kugira ngo bagaragare yuko atari ababo by'ukuri so Paul mu byakozwe n'intumwa 29 kujya kuri 33 aravuga ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega aryana azabinjiramo ntababarira umukumbi kandi muri imwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo bakururire abigishwa inyuma yabo Antikristo ni ukuvuga ngo Paul arahari arabibona ari nk'uko yaza muri iri torero akabwiriza ariko akavuga ati ubu ngubu ndagiye ariko ndabizi muri imwe within you hari abantu muri mwebwe bazahagurukamo nibarangiza bavuge ibigoranye bavuge ibinyoma barahereze abantu kuza kubakurikira bari ivinge cyacu bajyanye nabo ubu bazabaho kandi ni ba antikristo nimutegereze ko azaturuka hanze yashaje ba antikristo ntabwo nyine baba muri Amerika ahubwo bari ahantu ahariho hose no mu itorero hari bamwe bamaze kwigaragaza ariko hari n'abandi bazagenda bigaragaza bityo niyo mpamvu dukwiriye kugira amakenga ku muntu wese uvuga ukuri gutandukanye ukuri oya uvuga ibitandukanye n'ibyanditse byera ukuri gutandukanye n'ibyanditse byera ariko dukubaho uvuga ibintu akabyita ukuri ariko ibyo bintu bikaba bitandukanye n'icyo ibyanditse byera bivuga uwo muntu dukwiriye kumwitondera abo bantu bavuye mu itorero kubwa Yohana bakajya hanze gufonda izindi groups babaga bavuga ko bamenye ukundi kuri abandi bantu batazi cyangwa ukuri kwari guhishwa niyo mpamvu nyine babaga n'abagnostos nyine n'abantu nyine bahishurirwa mu buryo budasanzwe bakamenya iby'abandi bantu batamenya mudukurikire tubabwire uko kuri mudukurikire nitwe twamenye iby'Imana ivuga hariya barababesha niyo mpamvu tuvuyemo ukurikije iyi text twasomye ukwiriye kugira amakenga cyangwa gushishoza mbere na mbere ubanze kumenya be aware Satani works in the realm of origin menya ko muri chati cyangwa mu rusengero Satani arimo kandi akora aye nyine abantu bagira ngo iyo twinjiye hari ubwo Satani tuba dutandukanye rero twinjiye ahera na hera oya na habarimo ibyo makata yajya agavuga akavuga ngo ntabwo Satani iyo ashaka kugira ngo nyine arimbura abantu cyangwa ashoka abantu agenda ngo ategereze abantu basohotse cyangwa aze azaje nyine abasakurisha ntibumve ijambo ry'Imana ahubwo araza kwicara hano munsi y'agatute ku buryo kuza kuba arimo aravuga aza kuvuga ibitandukanye n'ibyanditse muri Bibiliya
Yohana ku murongo wa 19 aravuga ngo abo bavuye muri twe icyakora ntibari abacu by'ukuri kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe ariko icyatumye biba bityo ni ukugira ngo bagaragare ko atari abacu bose. Abanyabinyoma nabo bazi tamuzi za Gikristo biba bize tu ku buryo kuba wumvise umuntu akoresha tamuzi za Gikristo sibyo bituma abaruhukuri. Umufosi tica nawe avuga gutsindishirizwa nyine umunyabinyoma nawe avuga Gikristo nawe avuga gutsindishirizwa total depravity atonement avuga kwizera avuga ko dukizwa n'ubuntu n'iyo nyine ntacyo wavuga atavuga n'iyo ubigiye muri ADP kumva bagiye gushima Imana ni wavuga bavuga gushije turashima Imana ko yaduhaye agakiza kayo. Abanti Kristo bigeze kuba mu itorero bigisha ndetse ari abana beza ndetse hari n'ababigiraho ku buryo bashobora no kubakurikira kuko bafashwa n'inyigisho zabo ariko bahakanye ukuri maybe kubwo impamvu runaka ariko zose nyine n'ubundi zibumbiye mu kuba badakijije hari igihe baba barakomeje kwivuruguta mu byaha noneho mu kwidefanda cyangwa mu kudefanda ibyo byaha byabo bakarangira nyine baragiye kure y'ukuri hari igihe nyine umuntu akora ibyaha yarangiza wa muri biwukinga agashaka uburyo adefanda uburyo ibyo bintu atari ibyaha akajya akomeza adefanda ibyaha bye bikazarangira noneho avuga ibintu bitandukanye by'ibyanditse cyangwa wasanga barashakaga kumenyekana popularity ariko bakabona nyine bidashoboka ko baba popularity bari muri cyacu nyine y'ukuri kandi bavugukuri abandi yenda ni amafaranga arashaka ubukire mu murimo w'Imana bakabona kuvuga ukuri ntabwo byatuma nyine babona ifashanyo byatuma babona amaturo menshi n'ibindi byose byo mu isi kereka kuko biryoheye kamere kugenda mu modoka nziza nk'umukozi w'Imana uhora kuburira indege kujya kuvuga ubutumwa hanze urara muri hoteli nziza ku isi yose wagiye mu ivugabutumwa uvugira mu ruhame nyine rw'abantu barenga 50,000 zikwinze zikuzengurutse ujya kukubwiriza cyangwa kwigisha ku maradiyo na za televiziyo zikomeye ku isi uburyo bagutumira kuri CNN cyangwa BBC na Al Jazeera kugira ngo ujye kuvuga ubutumwa bwiza wese izi uburyo waba ugiye kuri CNN ariko ujyabire wo kuvuga ubutumwa bwiza kuko wahita uhava bagufunze rero urumva ibyo uba ugomba kuhavuga nyine kugira ngo uhage waramenyekanye mu isi ufite imbaraga power ku buryo ugira n'abahodigard ega hari abantu bigaragara ko ngo bafite cyangwa bafite cyangwa bafasha ngo bagira abahodigard yibaza ni gute yitisha ngo apfuye yajya mu ijuru kandi atinda kuza ni ukuvuga ngo udashaka ko hari umuntu wakwereka ko wibeshye niyo waba wigishije ibinyoma cyangwa ubayeho ubuzima butandukanye n'ibyo wigisha ariko no one dare to challenge you zambwire ubu ngubu mbwe umuntu wahaguruka muri cyacu kwa gifaza akavuga ati wige ibintu wigishije si ibyo bibaho cyangwa kwa masaza ntibishoboka ariko jyewe amufri ninaniza kwigisha hano mu gihe turi buze kuba dusuhuzanya uze kugegera ubwenge do birengagije iki cyanditse kuko icyo ushaka nyine ni ukuri nta kindi ushaka I don't think popularity or anything ariko bavandimwe biragoye ko ibyo mvuze haruguru wabibona kuvuga kuri ko ibyanditswe byera gusa ndakurahiye Yohana arashaka ko tumenya ko ba Kristo baba bavuye muri cyacu kandi ari abantu twabonaga ko barenze twari tuzi ko ari abacu by'ukuri
Ikindi ibi Yohana yanditse nanone birakwereka ko nta gihe na kimwe higeze habaho the perfect church. Uko wumva ibi ngibi Yohana byanditse muri first century. Ni nyine mu kinyejana cya mbere mu itorero rya mbere. Ibi nabyo biratwereka ko nta gihe higeze habaho the perfect church. Ndetse no mu itorero rya mbere aho abigisha babo the preachers was the apostles. Ni ukuvuga ngo abigisha babo zari intumwa za Yesu Kristo. Ariko nabo nyine bahoranaga ibibazo nyine n'imivungano n'iyo natwe duhoramo. Nta rigi tujya dufata nyine abizera batubanjirije nka hari ibigirwamana to idolize the early church. Ku buryo wumva ngo bari kumpa kuba kuba narabayeho muri bijya torero ryo mu Efeso. Yunza kuba mpari ku munsi wa Pentekote. Ariko yunza kuba ndi umumamburi w'iriya torero ryo ukaje nuguvuga ngo ibibazo ufite uyu munsi nuba ukumeze ubu nicyo gihe ariko ari kumeze n'ibibazo uyu munsi ubona muri iyi cyaci ibyo byari kuba bihari the same kuko biramutse bidahari ntabwo Yohana yari ararangikiye aba bantu ibyo bose ariko umeze nk'uko umeze ubu ufite ibibazo nk'ibyo ufite ubu tanyine ukuvuga ibyo ngibyo nka ba Farisayo bavuga ngo iyo tubaho kera ntabwo tuba twarisha abahanuzi b'Imana ariko bo barangiza bagahita bica Kristo. Igihe cyose itorero ryahozemo abakristo ndetse n'abatari abakristo kandi ryahozemo imivurungano kandi iyo mivurungano izanahoraho kugeza Kristo agarutse agakuraho indwelling sin iri nyine mu mitima yabo bantu bose bari mu itorero. Ntabwo ni nyine nta church iri perfect ihuye n'ibyo buri muntu wari wese yaba ashaka ko biba. Ahubwo guhora uri vigilant uri sober kandi ufite discernment yo kumenya ukuri n'ikinyoma ku buryo wowe ubaho uko Imana itegeka n'ibyo nyine igusaba nicyo cy'ingenzi kandi igihe hari ikinyoma ukakibifiyutinga ndetse ukegera ukivuga ukamurifiyutinga ibyo ngibyo bizahora kandi ntihagire ugushuka bitewe n'uwo ari we atakweretse ikibyanditswe bivuga. Hari abantu nyine babazi ko ijambo ryabo ari irya nyuma ku byanditswe. Ayo nta muntu n'umwe ufite ijambo rya nyuma ku byanditswe. Only Paul, nyine only the apostles, undi muntu uwo ari we wese. Niyo mpamvu nuko ebi yabivuga ejo bundi twiga church history n'aba Saint Ignace n'abandi bose bari ko ndetse bagiye baba n'abadisipure ba Peter n'abandi ba Paul nawe ibyo yavuze nta hantu itorero ryigeze rigira nta hantu bigeze bagera ko itorero rikwiriye kubifata ngo nibyige kuko ni iby'abantu nyine rero there is no one ugufite wowe uturitse wo kugutegeka ibintu utabona mu byanditswe. Ndetse n'ugacika intege igihe wumvise ngo aba barimo barahakana ibyo twizera cyangwa barimo baraza mu itorero bisa naho n'aba Yohana yandikiraga bari bafite iki kibazo ngo kuki bene data bari kugenda kandi bavuga ko twayonze ngo bo bafite ukuri kuri nyine twebwe tutigeze tumenya tutazi. Yohana akababwira ngo mwigire ikibazo n'ubundi ntibari abantu kuko iyo baba abantu baba baragumanye namwe kandi baba barakomeje kwizera ibyo mwizeye muhere mbere na mbere. Rero no muri cyaci Satani arakora bityo ntugatungurwe igihe ibintu nkabiriya byo muri Efeso bibayeho ngo bitume uta umutwe nk'uko aba bana bato ba Yohana byabagendekeye. Actually, be aware of anyone who brings from the true church to form a new group with a new technology. Ujye witondera umuntu uva mu itorero ry'ukuri agashinga irindi torero cyangwa indi group
mutwe ishingiye muri tekinoloji runaka cyangwa inyigisho runaka imwe ya Bibiliya ariko atari ryo shingiro rya Gikristo. Be aware. Ukumva mu gitondo ngo ah ngiye kuva mu itoro none ushinga itoro ryemera ko There is a fundamental principles of Christianity. Itorero ryose ngomba kubakiraho. Uburyo nibizo fundamental atari zo zubakiye itoro. There is no other doctrine. Ikwiriye gushingirwaho itorero ry'ubumana. Naho mpamvu nyine abantu benshi nyine mubona mubona amatorero menshi iri nyuma impamvu ayo nayo. Nuko nyine yabonaga kantu runaka agahita avuga ati ngiye kugakora. Ari abantu abantu ariko ko batambara ibigera ku birenge gushinga itorero rihereye no kugira ngo abantu bambare ibigera ku birenge. Mwagira ngo niba bari bijya kwirenge batarinduka icyo bizabimaze. Mu gihe ukuri kw'ijambo ry'Imana ko kuzagenda kuba deeper muri bo, nibyo bizatuma ijipo yawe umukandara bagenda bayikandagira. Abo bahoze muri twe, ariko ntibari abacu by'ukuri kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe. Buriya impamvu umuntu wese ukijijwe yasengeraga mu idini ry'ikinyoma aba agomba guhita ava direct agikizwa agahita arivinga ni uko aba atari uwabo by'ukuri nyine ntabwo aba akiri uwabo nyine uburyo rewe anavuye bo akavuga ati impamvu atuvuyemo ni uko atari uwacu by'ukuri nibyo ntabwo ari uwabo by'ukuri ahubwo akugumamo byaba bigaragaje ko ari uwabo by'ukuri iyo ahuri uru waho by'ukuri cyangwa nyirugumana nabo iyo utari waho by'ukuri uratinda uratinda ukitandukanya nabo nicyo kigaragaza ko utari waho by'ukuri rero umuntu uvuye mu itorero by'ukuri abagaragaje ko atari waho by'ukuri kuko iyo aba waho by'ukuri abagumanye nabo niyo mpamvu gutanga membership mu itorero kiriye kwitonerwa nuko iyo waciwe mu itorero uba uri uwaho you are the part of the family uri muri familie ugiye muri familie ku buryo mu gihe ubwabo batagutransferinze ahandi kubw'impamvu ziri biburiko kwitandukanya nabo ni ukugaragaza ko na mbere hose utari uwaho kandi nyine urumva ko utari uwabo ni ukutemera nyine nabo ibyo bizera mbega ari igihe umuntu anahabwa membership adakijijwe imana niyo yiyizi uburyo kugira ngo abamemba ba cyaci bose babe bakijijwe keretse imana niyo itanga membership tugayihamagara muri cyaci ikajyamo ikoresha itazi oya ariko yo yaje iba mu mutima ikavuga ngo wowe n'uyu ni muzi abandi ni kugenda ariko twebwe stili kumva ibyo umuntu avuga kandi ibyo umuntu avuga bitandukanye n'uwo ari we ariko nyine tukamubwira ati ngo yewe rero yaza akaba umumemba adakijijwe rero ejo ari ibyiza ntabwo bikwiriye kugushoboka nyine uko abagaragaza ko from the beginning ntabwo yigeze aba uwari by'ukuri niyo mpamvu Yohana avuga kenshi ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe ntimushukwe n'umuntu ubabwira ngo uburya bijya mwizera ni ibinyoma ariko mwibuke ko mwibuke abo yabwiraga ko ari abizeye ntabwo ari abapagari yabwiraga ngo mugumane ibyo mwumvise mbere ni ukuvuga ngo Yohana kuvuga ngo ibyo mwumvise mbere muba ari ibyo mugumana ntabwo yabwiraga abapagari ubupagari ibyo yumvise mbere abigumane urabizi ibyo yahita agumana yabwiraga abakirisitu abakirisitu ibyo bumvise mbere nibo bakwiriye kuba ari byo bagumana kubera ko ni ukuri nyine k'ubutumwa bwiza abanyabinyoma nibo usanga bavuga ngo niwumva umuntu akubajije ngo upfuye wajya he uzahita uhunga
uziyuki nibyo muvuga barabizi ariko babyita ibinyoma ngo niwumva abantu bakubwira ngo nyine bakubwira ukuntu ufite ibyaha byinshi kandi utabasha kwinjira yawe abantu uzahita uhunga uziyuki niwumva abantu bakubwira ko imana itoranya uziyuki irumva nta kintu na kimwe ubundi tuvuga bataza abanyabinyoma baba bakize ku buryo niyo babwira umuntu ngo ntazigere yumva ibyo tuvuga bamubwira ibyo tuzavuga agahita ahunga abo banyabinyoma kuko bagiye bava mu matorero baba bazi ibyo barwanya ibyo ari byo niyo mpamvu bakoresha uburyo bwinshi ngo babone ababakurikira mu kiyo so bavandimwe nubwo akenshi tubyumva nyine bikatubabaza ariko nyine urumva ko byahozeho igihe cyose urukungu rwamye nyine ruri kumwe n'amasa mu murima umwe hari urukungu rugenda ruvanwamo buhoro buhoro rukamenyekana ariko hari n'urwo umusaruzi azarinda aza gusarura rukiriho urwo azatandukanya n'amasaka amasaka akayahunika mu kigega ariko rwo akarucanisha umuriro utazima ibyo bizahoraho byanditswe byera bigomba gukomeza kuba umunzani n'igipimo cy'ukuri n'ikinyoma umukristo nyamukristo n'uwavutse ubwa kabiri wabyawe n'imana uwo musangiye isano uwo rero musangiye isano muzahorana ntabwo muzatandukana muba muhuje ubuzima busha muri kirisito muba muhuje umurage muba muri ingingo zimwe zigirirana ku mubiri ibyo muhuye nabyo byose byari byiza byari bibi mushaka igisubizo mwarangiza mukaganira mugashaka igihesha so imana icyubahiro umukristo nyakuri ashaka kugumana n'abizera ku buryo kuva mu itorero cyangwa kwitandukanya n'abizera ni ikigaragaza ko nta sano mufitanye impamvu n'umuntu ukijijwe aba akwiriye kuva mu itorero nyine yari arimo niba yaragakijwe n'iryo torero ari iry'ikinyoma ni uko aba adafitanye isano n'abo baririmo mu by'ukuri kuba mu itorero runaka kandi uri kumwe n'abera ntibivuze ko muzabura kugirana ibibazo mu buryo runaka ndetse samutayimu ukaba wumva utanabishimiye uburyo ntanaguhamagara uvuga ati I'm not ready to answer you ariko icyo ngicyo ntabwo kizaba mini yo kugira ngo uvuge ngo mutandukane ahubwo muzicara nyine murebe nyine ibihesha imana icyubahiro uri pendinga ari pendinga usaba imbabazi asaba imbabazi nk'uko utava mu rugo ngo ni uko barumuna bawe cyangwa bashiki bawe mwagiranye ikibazo cyangwa ngo wahukane kuko wagiranye ikibazo n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe cyangwa n'umwana wawe niko n'icyo gihe ikibazo cyose ugiranye n'abandi bera cyangwa ku muryango wawe ariryo torero ryawe naryo ntabwo bituma uvamo ahubwo uricara ukaganira nabo mugasesa ibintu mwarangiza mukareba nyine mu by'ukuri iby'imana ishaka mukurikije ibyanditswe keretse umwe muri mwe arandika neza ikindi kuri Yohana ni ingenzi ko itorero rigira inyigisho nzima kurusha kwagura nyine kwagura itorero cyangwa kwaguka kw'itorero cyangwa ubumwe bw'itorero he is more concerned about the spirit of doctrine than church growth and unity iyo ahangaha Yohana aba ashaka church growth niyo aba yaravuze ngo aba yarabwiye bariya bantu ngo abo bavuye muri mwe mubaganirize bagaruke cyangwa yaba ashaka ubumwe akavuga ngo reka ibidutandukanya nabo tubishyire ku ruhande turebe ibyo duhuza tubakunde ahubwo we aragaragaza ko ubumwe bw'ukuri bukwiriye kuba bushingiye ku nyigisho nzima by'umwihariko inyigisho z'ubutumwa bwiza niyo mpamvu avuga ngo mubirinde kuko barwanya kirisito mwizirike gusa kuri bimwe mwize
ntihakagire ikintu gikora kutinga doctrines zabo mwizeye. Bariya kugenda ubwabo kwagaragaje amabara yabo, kwagaragaje abariwe. Hari igihe abakristo babiri bemeranya kutemera ku kintu runaka bitewe n'icyo icyo ari cyo, cyangwa bagakorana mu ntoki mu biganza, umwe agasavinga hano undi agasavinga hariya akorona barinara. Ariko muri bombi nta muntu n'umwe wita undi antikristo cyangwa umunyadini, kuko biba bikozwe mu buryo buri biguriko. Ariko icyo Yohana twereka ni uko inyigisho cyangwa doctrines ari ikintu cy'ingenzi mu gikristo no kwiyizera, ku buryo kidakwiriye gukirishwa. Ku buryo niwumva umuntu atangiye kukubwira doctrines utabona mu byanditswe byera, bikwiye kukubera alarm. The truth of doctrine is much more important than unity in the church growth. Ntabwo successfulness y'itorero ipimirwa ku mubare w'abanyetorero cyangwa umubare w'abaterana, ahubwo ipimirwa ku buryo ibyanditswe byera bikurikizwa cyangwa ari byo bigenga iryo torero. We should not measure church's success by numbers who attend or who are members, but its faithfulness to the truth. Nubundi niyo sa nubavuga nubwo twaba turi nk'abantu batanu, ariko ibyanditswe byera ari cyo cyonyine dukurikiza, tuba turi successful church. Ariko nubwo twaba turi ijana, ariko ibyanditswe ntaho duhuriye nabyo, ahubwo dutegereje umuriro w'iteka, nta successful church iraho. So Yohana asa n'uvuga ngo mugira amakenga mumenye ko no mu rusengero Satani akoreramo, mugira amakenga ku muntu uva mu itorero akajya gushinga indi gurupe ishingiye ku nyigisho runaka cyangwa iterambere runaka, ariko atari cyo kintu igikristo gishingiyeho. Ikindi akavuga ngo be aware of anyone who offer a new truth that others have missed. Mujye mugira amakenga ku muntu uvuga ko yavuguye ukuri abandi batazi. Ku murongo wa 20 aravuga ngo nyamara mwebwe ho mwasizwe n'uwera kandi muzi byose. Yohana aha arongera kutwereka ko uwasizwe n'uwera cyangwa who is anointed, aha gusigwa n'uwera bivugwa ni to have the indwelling Holy Spirit that Jesus the Holy One promised to send, kugira mwuka wera muri wowe uwo Kristo wera yasezeranyije, niko kuba anointed by the Holy One cyangwa gusigwa n'uwera. Rero umuntu wabonye iyo indwelling Holy Spirit cyangwa mwuka wera utuye muri we, niwe wizeye uwo nguwo amenya ukuri kandi amenya ukuri kose. Hari igihe abantu bibeshya ko nyine hari abantu nyine bahawe ukuri ku buryo nta wakumva ikintu mu buryo bunyuranye nabo, nubwo Imana iduha abantu bo kwigiraho cyangwa abatubanjirije cyangwa badutanze mu rugendo, ariko ntabwo bakwiye kugira nyine umuntu injiji nyine itazi ukuri, ku buryo ugomba kwemera ibyo bavuze byose niyo waba utabibona mu byanditswe byera. Yohana we aragaragaza ko uwabyawe n'Imana abazukuri, ku buryo akwiriye kwitondera umuntu wese umubwira ngo burya ibi wabyumvise nabi, njye namenye ukuri kwabyo utazi, udashobora no kubona mu byanditswe byera. Hari amadini menshi nzumve cyangwa n'abantu benshi mwereka topic muri Bibiliya yarangiza akazana igitabo ku ruhande kigusobanura ubundi icyo kintu cyo muri Bibiliya kivuga. Oye, icyo gitabo si Bibiliya, mbwira ibyo Bibiliya ivuga. Bona abo banyabinyoma muzarosisporo ni we bigeze kuvuga ngo impamvu Bibiliya cyangwa gusoma ibyanditswe umuntu akwiriye kuba careful nuko ubonye ibyo Imana igutegeka gukora warangiza ukabikora wibeshye itabigutegeka, ntabwo izaguharira ko wakoze ibintu itagutegereza. Ariko niwibeshya ukirengagiza ikintu aracyigutegereza, it's terrible.
uburyo ni ubona amategeko y'Imana it's better nubwo waba nyine utayumva kuyapply gaze kitinze kuko nibyo biri safe dani kuyigira waringa kubera ko uwumva utasobanukiwe seho ijambo ry'Imana ni umuzani kupimirwaho everything abanyabinyoma bo batekereza ko gusirwa ari uguhabwa imbaraga zo kubona ibintu bitari mu ijambo ry'Imana Korea umunye nyine umuntu uvuga ko yabaye anointed anointed canon oro apostle ni wa muntu nguba yarahishura ibintu bitaba muri bibiliya Hari byo nyine byo nyinyoba Yohana waravuga ngo mwebwe mwasize gusigwa kukure ko kugira dwelling holy spirit mwebwe uwo holy spirit ahora batungira gatoki muzanize abamenyesha ukuri muzanize So this was the topic ya twari tukiriho nuko Yohana ashaka ko twirinda kuburiganya tugize ubushishozi kuri abo bantu bose twakinye tubona kuko na Satani ashobora kwihindura marayika w'umucyo kabiri be concerning of doctrine 21 kujya kuri 23 shishoza cyangwa gira amakenga ku nyigisho uyu munsi turi mwisi yamaze kwemeza ko nta kuri kubaho icyo umuntu yita ukuri ubwo nyine ni ukuri ku gitinge relativism there is no absolute truth kuburyo iyo umuntu avuze ko ari we azukuri iyo umuntu avuga ngo jewe zukuri bahita bumva iyo ari arrogance nta kuntu wavuga ngo ibyuzi niko kuri ngutemeranya nawe ari mu kinyoma Eyo narogeze. Ibyo ndetse byamaze no kwinjira no mu nzu y'Imana ku buryo ari ikibazo kujya ku gatute ugaca akarongo ko ibyo urimo uravuga ari ukuri. Ubu urimo uragumura abantu. Uvuga ngo iyo uvuze ibintu ugahita uvuga ngo uku ni ukuri urugumuye abantu. Ugomba kubabwira ko urimo urababwira uko byumva barangiza bakihitiramo ibyo bemera nk'ukuri n'ibitari by'ukuri bakiyoba n'abanyabinyoma bo n'ubundi bamara amasaha abiri bari gusirimba ku gatute nyine ngo barimo barabwiriza ijambo ry'Imana cyangwa bakamara amasaha yose barimo baravuga experience zabo ntaho bari muri interview z'akazi cyangwa bakamara amasaha yose bavuga ubuhamya bwa Imana bakuye nkaho bari muri rehabilitation center aho kugira ngo basome Bibiliya basobanure Bibiliya uburyo umuntu yumva icyo umwanditsi yanditse n'impamvu yabyanditse n'icyo Imana irimo iramwigishiriza kandi ngo baca akarongo ko ibyo Imana yavuze ari ukuri konyine nyamara mwebweho mwasizwe n'uwera kandi muzi byose simbandikiye ko mutazi ukuri ahubwo ni uko mukuzi kandi kuko ari nta binyoma biva mu kuri biragaragara ko Yohana yizeraga ko hariho ukuri kumwe kandi ufite mwuka wera abazi uko kuri hepfo turaza kubibona avuga ko kugira ngo ukomeze no kuguma muri uko kuri ari uko uguma mu ijambo ry'Imana no muri mwuka wera ukurikije ibi bintu Yohana ari kuvuga hari ibintu nyine wahita ubonamo byihuse icya mbere the sound doctrine ziri mata inyigisho nzima ni ingenzi Yohana avuga ku murongo wa 23 ngo umuntu wese uhakana uwo mwana ntafite na se uwemera uwo mwana ni ufite na se no muri 25 akavuga ngo iri ngiryo sezerano yadusezeranyije n'ubugingo buhoraho biragaragara ko kwirengagiza inyigisho nzima za Yesu Kristo bituma udashobora no kugira Imana niba waribeshye kuri Kristo wireshe no kuma kandi niba waremeye inyigisho za Kristo ubwo wemeye n'Imana Imana yagusezeranije n'ubugingo buhoraho
Ibi bigaragaza ko utizeye inyigisho nzima kuri Kristo utabona ubugingo buhoraho ahubwo warimbuka. Ibyo rero bigatuma buri wese agomba guhugukira kumenya niba ibyo yizera kuri Kristo ari bizima cyangwa bihura n'ibyo Imana yandikishije mu ijambo ryayo. Ubwo ntiwasanga wizera Yesu umwe navuze kare bakubwiriye ariko utariwe uwo babanyabinyoma bashatse kwerekana utandukanye ariwo na Kristo Bibiliya ivuga. Santima zigezweho ubu ngubu ni izo kuvuga ngo erega ibyo wizera byose nta kibazo upfa kuba nta buryarye ubikuye ku mutima. Ikidazeti bajya wotiyo bilivu azirongazi wa lisensiya koko se uramutse unyweye uburozi uzi ko ari umuti ariko nta buryarya ubikuye ku mutima ntacyo bwakugira. Bwareba Yosefu yari oye hari ibintu wizera ukabona ubugingo buhoraho hari n'ibyo wizera ntubona ubugingo buhoraho ukajya mu muriro kandi byose ababivuga babisoma muri Bibiliya n'ugiye ngo aba bakristo iyo bagiye kuvuga ntibasoma bavuga ati turambure muri Yohana ahana agasoma mu murongo uko bimeze nyine ko byanditse yarangiza akabumba Bibiliya atangira kubabwira nyine iby'Imana yakoze mu buzima bwe n'ibyo nawe uyu munsi niwizera uribuze kubona. Ndabisoma muri Bibiliya ariko wabyizera ukajya mu muriro ugomba kumenya inyigisho nzima izo ari zo ukazizera kuko nizo zihambiriyeho gupfa no gukira. Ikindi sound doctrines is inseparably linked with the personal relationship with God. Inyigisho nzima zifatanye na nyirazo ntabwo wakwizera ibinyoma ariko uri umwana w'Imana. Isano ufitanye n'Imana ishingiye ku byo wizera kuko inyigisho nzima ari zo Imana ishaka ko wizera zomatanye nayo ubwayo uzishyira ku ruhande uwishyize ku ruhande uzizera nayo uwizere kuko umurongo wa 24 uravuga ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe namwe muzaba mugumye muri uwo mwana no muri ze bintu n'icyo ni ruvuga ngo niki kaguma muri mwe ngo nyine n'uwo mwana nase ni ibyo byagiye akagiri ariko nanone niba mugumye muri zo arizo mwiziritse arizo mwiza ubwo nyine n'ubundi muri kumwe n'umwana w'Imana ndetse nase n'ibyo ibyo Kristo avuga urabigumamo uraba ugumye muri we no muri isi ubwo n'utabigumamo ubwo nabo ntaho muhuriye uku kuguma cyangwa abiding Yohana akoresha iri jambo Yohana akunda kurikoresha ashaka kuvuga ubusabane cyangwa isano ya hafi the close relationship or fellowship ku buryo iyo uvuga kuguma mu Mana uvuga kugirana n'Imana ubusabane kandi kugirana isano n'Imana ni uko uba uri umwana wayo kandi kuba uri umwana w'Imana ni uko ugomba kuba warabyawe nayo kandi kuba warabyawe nayo ni uko ugomba kuba warabyawe n'ijambo ryayo na mwuka wayo kandi kubyarwa n'ibyo ngibyo n'ijambo ry'Imana n'umwuka w'Imana ni uko uba warizeye ibyo Kristo yakoreye ku musaraba ari byo byonyine bizaguhagarika imbere y'Imana. Yohana akavuga ko umuntu akwiriye kureka icyo yumvise mbere na mbere aricyo za nyigisho nzima za Kristo kikaguma muri we cyangwa aricyo gikwiriye gukomeza aricyo akwiriye gukomeza kwizera kwizirikaho no kugundira ibindi biza muri iyi minsi bishya bitari mu byanditswe akabitera umugongo. Sound doctrine necessarily goes along with genuine personal relationship with God.
inyigisho nzima nizo zigaragaza ukuri cyangwa zishyiraho ukuri ku isano y'umuntu afitanye n'Imana. It is sound doctrines about the person and work of Jesus Christ absolutely vital. Inyigisho nzima kuko Kristo ari we n'umurimo yakoze ntizikinishwa zirica zirincisha. Ushobora gukina no kubatizwa, bavuga ngo icy'ingenzi ni uko nizeye kubatizwa zaba mbatizwa, cyangwa ntufate igaburo ryera ku bushake n'ibindi. Nubwo ibyo byose mvuze bidakwiriye kuko umwana w'Imana agomba kumvira icyo ibyanditswe byose bivuga, ariko uramenye ntuzazane iyo mikino kuko Kristo ari we n'umurimo yakoze, ngo ibyo byo birinjirisha ngo wumve uko uzi Kristo kose nta kibazo. Yaba ari umwana w'Imana, yaba ari Imana, yaba ari umwana w'umuntu, yaba yarakozeho, yaba yararemwe, azaba mbimenya nta bikazi, urapfuye ahubwo. Twaba dukizwa n'imirimo, twaba dukizwa n'ubuntu, ajya numva babivuga icyo nzi cyo muko Imana ari urukundo urapfuye ahubwo. Ngo ubwo se uko yapfuye ntarabaho yapfiriye gute? Ubundi se uko yapfiriye ntabimusanze? Ubu se umuntu umwe apfira abantu b'isi yose gute? Ubwo se ababaye bataravuka se ntibazajya mu ijuru? Ibyo byose ukabitekereza ukaba nta kibazo ufite, ubundi ukarya ukaryama ukabyara ukajya mu kazi n'ibindi, urapfuye ahubwo. Ibyo ntabwo ari ibintu byo gusuzumisha. Hari ibintu byinshi usanga byateze confusion turimo turaburana nabyo. Umwami nabishima ko tuzatugira turushaho gukurikiza ibyanditswe, ko tuzajya tuba nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, ariko kuko Kristo ari we n'umurimo yakoze n'icyo uwo murimo ukora, don't dare ntukire nabyo. Kristo n'umurimo we ntabwo bikinishwa. Inyigisho nzima kuri Kristo n'umurimo we birisha bigakiza, nta negotiation cyangwa ngo wowe n'undi muntu ngo mwemeranye kutemeranya. Ntabwo ku nyigisho kuko Kristo ari we n'umurimo yaje gukora nta kwemeranya kutemeranya cyangwa gukorana mu biganza ngo ugende uzagize ibyawe nanjye ibyanjye. No. John Calvin yaravuze ngo kuko Yesu Kristo ari we giteranyo cy'ubutumwa bwiza ubwabo, niyo mpamvu ubuyobe bwose bubaho ari we butunga imyambi. Kuba ko Kristo ubwe ari we giteranyo cy'ubutumwa bwiza bwose, ikinyoma cyose kibaho ku isi ni we gitunga imyambi. Aha Yohana muri 22 aravuga ngo mbese umunyabinyoma ni inde keretse uhakana ko Yesu atari Kristo. Uhakana Data wa twese n'umwana we ni we Antikristo. Aha Yohana abasobanura ko aba banyabinyoma kibigaragaza ari uko batemera ko Kristo ari Imana, the deity of Jesus Christ. Niyo ya myizerere twabonye ndetse tuzakomeza no kubona muri church history yavugaga ngo Kristo nk'Imana ntabwo yakwambariye umubiri w'umuntu, cyangwa ubwo nyine niba yarambaye umubiri ubwo nyine si Imana. Kubera ko ntabwo ikintu kiri spiritual cyiza cyajya mu mubiri uri iyi. Nta mugani mugenzure abanyabinyoma batuzengurutse mwese muzi, ndetse n'amadini yose muzi, mwumve Kristo bavuga niba ari uvugwa mu byanditswe. Ejo bundi narigiye navuye ku kazi mpagarara santere kuko nari mbonye umuntu uze Jehova Witness arimo aravugira kuri telefone avuga ejo uburyo nyine ahantu bazahurira n'abandi kugira ngo bajye kuvuga nyine Kristo. Aravuga ati kuri ubu ibyo bintu biri interesting nanjye wabwiye uwo Kristo.
narangije nyine arambwira turaganira nyine mbwira iki byanditswe byinshi bo ni ukuvuga ngo bo doktrine yabo cyangwa icyo uganira nabo ni uburyo kristo y'imana kuko nicyo kintu gisa nkaho cyaba nyine kiri meyini ibyo wavuga byose bashobora kubyemera ariko utavuga ko kristo ari imana tubijyamo mwereka ibyanditswe byinshi aravuga ati oke nyine nanjye ntabwo nabihakanye ko ari imana ariko nk'uko ibyanditswe biravuga ko hari imana nyinshi nyine nawe aha nyine ni ijambo ryo kuvuga ko ari imana nk'uko na yesu yavuze ngo sinavuze ko namwe muri imana si ni uko nguko ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni imana nyine hasi nabonye byasaba nk'imyaka icumi tuganira kugira ngo nyine hari ukuntu umuntu aba yaromatanye n'ikintu ku buryo wari bwabone ukuntu nk'ikintu cyahiye gifata ko ku rugo rw'umuntu ku buryo bisaba ko bakata inyama kugira ngo kive nawe iyo dogitini uko wabigenza uko ariko hose ntashobora gutsindwa rero Yohana avuga ko aba bantu batazi ibyo bakina nabyo topic ya gatatu cyangwa point ya gatatu develop discernment by abiding in the way especially with regard to the goals 24 kugeza kuri 26 shishoza cyangwa gira amacenga binyuze mu kuguma mu ijambo ry'imana by'umwihariko ubutumwa bwiza niba mwagiye muba careful about passage nta hantu handitse ijambo ry'imana cyangwa ubutumwa bwiza ubwo rubwo niba nakoresha ijambo ry'imana cyangwa ubutumwa bwiza nta hantu byanditse muri iriya pasaje ku buryo mwakwibaza impamvu navuze nyine abiding in the word especially in the regard to the gospel ariko nk'uko twagiye tubibona mu byigisho byagiye bitambuka ndetse n'aha muri 24 mu murongo wa 24 habivuga ngo ibyo mwumvise uhereye mbere na mbere muribuka ko twagiye tubona ko nyine ibyo bumvise uhereye mbere na mbere ari ijambo ry'imana cyangwa ijambo ry'ubutumwa bwiza gusa nk'uko nagiye mbivuga kuvuga ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe ntibivuze ko ari ikintu cyose cyangwa inyigisho yose kuko hari ibyo twumvise tukiri batoya hari n'ibyo twabwiwe n'amadini y'ibinyoma twahozemo ntabwo si ibyo ngibyo rero tugomba kugumana twumvise uhereye mbere na mbere ahubwo mbere na mbere ahangaha Yohana avuga ni igihe umuntu wese nyine mubizera umuntu wese agiye afite mbere na mbere nyine igihe yumviye ubutumwa bwiza icyo rero yumvise uwo munsi akizwa ntikibe ari cyo aguma muri cyo ibyo wizeye igihe wize bizabe ari byo bikomeza bizaba ari byo ukomeza kwizera cyangwa kwizirikaho gusa ibyo ngibyo ntibivuze ko utazagenda umenya n'ibindi ngo ntabwo bivuze ko umuntu ukijwe aba yarangije kumva bibiliya yose bivuze ko hari n'ibintu uzumva ku buryo n'usoma ikintu muri bibiliya uzahita uvuga ngo numva ubutumwa bwiza bwa mbere iki ntabwo nacyumvise bityo ntabwo ngomba kukigumana cyangwa kukizirikaho cyangwa kuguma muri icyo oya ntabwo ari icyo uwo munsi ukizwa hari n'ibintu utaruzi nyine hari ibyo utaruzi ariko ibyo byose ntabwo bizaba bitandukanye n'icyo wumvise uwo munsi niyo mpamvu Yohana avuga ngo icyo ibyo mwumvise mbere na mbere biba ari byo biguma muri mwe nuko iyo umuntu wumvise ubutumwa bwiza agakizwa nta kindi kintu niyo yazasoma bibiliya kugeza ashaje nta kindi kintu azumva gitandukanye n'ibyo ibindi bintu byose bibiliya ivuga ibiriho yadevelopa cya kintu wumvise ibirimo nyine iragisobanura ku mwuzuro ku mwuzuro isobanuraho ibintu byinshi kuri icyo ntabwo ibirimo iranyuranya nabyo ni ukuvuga ngo ibishya byose bikwiriye kuba ari ibituma urushaho kumva neza bimwe wumvise mbere na mbere nyine ari bwo butumwa bwiza no kwaguka mu byo wumvise uriya munsi ariko ntabwo bizaba binyuranye ubwo rero ntibizaba bikubwira ibinyuranye n'icyo wumvise mbere na mbere niyo wasoma ikindi kintu muri bibiliya ukumva noneho gisanga udasohoka mu minsi uri muri iki gitabo ariko warangiza ugahita ubona ko kuri icyo gitabo urabona ibintu bisa nk'aho bikirimo kirakubwira ari uko dutsindishirizwa n'ibintu ubwo wayobye ubwo ni ukuvuga ngo n'ibyo urimo urasoma birimo biravuga ko dutsindishirizwa n'ubuntu ahubwo ntiwatumvise
kuko byose biri muri bya byose bya supporting ya yameye ni content cyaci kubunzinze mbere na mbere ku munsi wa kizwa kuba umuntu akijijwe ariko atarumva uburyo Kristo yapfiriye aba nyine yapfiriye abantu bamwe atapfiriye bose ariko nyuma kaza kumva yuko burya Kristo yapfiriye abantu bamwe abazamwizera bose ntabwo biba bigiye gutuma ntabwo ubutumwa bwiza bwabugirira bose ahubwo abakomeje kuba mu buryo kuko yakijijwe n'ubuntu kuba ko hari abandi bazarimbuka kandi badatandukanye nawe ariko ntabwo ari bya bindi bya bindi bavuga ngo umuntu yabakijwe atarinzi ntabwo ari bya bindi bya bindi bavuga ngo umuntu yabakijwe atarinzi ngo cyangwa akaba acijijwe atarumva ko dukizwa no kwizera gusa ngo nyuma yabyumva bikaba byongereye ubumenyi bwe mu gakiza nawe ntabwo ibyo ngibyo ari byo ngo rero ngo njyewe ngo nacijijwe rero muri ngo mu bihumbi bibiri ariko ngeze ngahangaha ngo mwitore ngo nkajya muri discipleship ngo nibwo mwatangiye kuvuga ubutumwa bwiza ngo mbona uburyo ndi umunyabyaha ndabisobanukirwa neza ngo mbona n'ukuntu n'umurimo Kristo wakoze ngo mbona ko kumwizera gusa ari byo bitanga ubugingo buhoraho ngo rero munasobanukira ibintu byinshi nyine ariko nari nkijijwe muri ibi nyine ntabwo bibaho nyine ibyo ni ibinyoma umunsi umuntu amenyeye ko apfuye yajya mu ijuru niwo munsi aba akijijwe inyigisho Yohana avuga z'ukuri twizeye ni izavuzwe n'intumwa gusa nizo zonyine tugomba gukomeza kwizera ibindi abandi bavuga bidahura n'ibyo intumwa zavuze tugomba kubitera umugongo so hari ibintu bine nyine wahita wumvamo kuri ibi bintu Yohana avuga kuri ubu butumwa bwiza icya mbere the gospel comes to us only through God's word ubutumwa bwiza butugeraho buvuye mu byanditswe byera gusa abanyabinyoma bazi ko ukuri guturuka mu iyerekwa ariko twe ibyo Imana itubwira byose ibitubwirira muri Bibiliya Yohana iyo avuga ubutumwa bwiza aba avuga ibyo Kristo yavuze yabwiwe na Kristo n'ibyo yabonye amaso ku maso nyine atari mu nzozi cyangwa atari mu iyerekwa yarangiza akavuga ngo ibyo ngibyo bimugira umwe na Kristo bityo n'undi ubyizeye bimugira umwe na Kristo bityo iyo udashaka kumva ibyo Kristo avuga iyo dushaka kumva ibyo Kristo avuga tujya kureba ibyo yavuze nyine ngo kugira ngo twumve ngo Mana avugana nanjye Kristo mbwira ni ukuvuga ngo tujya kureba ibyo yakubwiye ntabwo azongera kukubwira yarangije uburyo bwo kukubwira ngira usome ibyo yakubwiye ntabwo turema Yesu mu bitekerezo byacu ngo niturangiza duhime ibihuye na kamere yacu nyuma y'intumwa nta muntu n'umwe uzakizwa n'ibintu bidaturutse muri Bibiliya ngo yikubise hasi ngo ahita abona ayikubise hasi ahita abona ngo nari nsinzuye nuko mbona umugabo ngo cyangwa ngo nari ndi ku musozi ngo maze iminsi 40 se nka nuko Yesu araza Yesu se ko yagiye mu ijuru wowe se ke kandi yabayeho Yesu yaragarutse ubu ngubu ukuri ni ukuvuga ngo nasomye mbona umuntu yambwirije anyereka mu byanditswe mbona nibyo ntabwo nari ndi muri dushe numva ntabwo muri dushe numva nizi akarajya agarumba ngo mpaka atavuze ngo murahavuze ngo yari ari ngo muri dushe kandi mba ariyo gushe ubwanwa ngo ni uko ngo yumva ngo Yesu ndamuta ubusa inyuma ngo mpaka ndamubaza ngo ubwo se warakomeje ngo iyo gushe ubwanwa ikindi the gospel introduces
you to a personal relationship with God through Jesus Christ. Ubutumwa bwiza nibwo buza umuntu na Kristo ni Imana. Nibwo buzana iyo sano. Ngo nahuye na Kristo ndi ku musozi. Koko se Yohana ku murongo wa 24 be aravuga ngo kuko icyo wumvise uhereye mbere na mbere n'ikiguma icyo wumvise uhereye mbere na mbere n'ikiguma muri mwe namwe muzaguma muri uwo mwana no muri isi. Ubutumwa bwiza ntabwo ari ikintu abantu nyine ntabwo ari ikintu abantu cyaje nyine ku kigamije kugira ngo bumvikane babe ko mu mahoro bahuje kintu gituma bemerwa muri society bajye bavuga ngo umwana w'Imana uziko uriya muntu asenga ahubwo ni ikintu gihuza umuntu n'Imana akaba umuryango nayo urigenzira n'ukuri n'ubugingo ntabwo ujya kwa data ntabwo ujya Paul yari umuntu ufite ishyaka mu by'Abayuda ariko ntabwo yari afite ubugingo buhoraho nta n'isano yari afitanye n'Imana mbere yo kwizera ubutumwa bwiza yabwirijwe na Yesu ubwe nibwo bwatumye aba uwo yabaye we nyuma ariko kuba umwana w'Imana. Ikindi the gospel centers on God's promise of eternal life. Ubutumwa bwiza bwubakiye nanone ku isezerano ry'Imana ry'ubugingo buhoraho. Hari ibintu uba wumva bisekeje. Iyo umuntu avuze ngo yizera Kristo ariko ngo ntabwo azi ko apfuye yajya mu ijuru. Ngo Imana niyo ibizi. Cyangwa ngo bizaba ku munota wa nyuma. Cyangwa ngo azava mu gakiza. Ibyo byose ari byenda gusesa. Kuko ubutumwa bwiza icyo bushingiyeho ni isezerano ry'Imana ryo kugira ubuhoraho ku muntu wese wizeye. Niba wizeye ubutumwa bwiza, ubugingo buhoraho urabufite nyine. Kandi kuko buhoraho ntuzagamburwa nyine kuko buhoraho nyine. Neza ikintu gihoraho ni ukuvuga ngo unahabwa ikintu gihoraho ejo haba nta gifu. Bibaho. Niba utizera ubutumwa bwiza, nyine nta bugingo buhoraho ufite. Ariko kuvuga ngo wizera Yesu Kristo ntuzi ko niba upfuye aka kanya wajya mu ijuru ntabwo ari uwo Yesu Kristo wizera ahubwo ni wowe ubwawe ubizera kuko uzi ko uri mubi bigatuma utari nyine wumva ko utajya muri iryo juru kubera ko hari icyo utarakora ugateganya ko hari icyo uzakora in the future ubundi ukarijyamo ubwo rero wizera ntabwo wizera ibyo Yesu Kristo yakoze. Aha Yohana ku murongo wa 25 aravuga ngo iri ni ryo sezerano yadusezeranyije ni ubugingo buhoraho. Bavandimwe, ni irihe sezerano Imana yaguha ryanyura nyine mu by'ukuri ryarusha ubushobozi cyangwa ryaruta ibi ngibi by'ubugingo buhoraho? Kuguha diplome, kuguha viza, kuguha akazi, kuguha umugabo cyangwa umugore, kuguha abana, kuguha inzu cyangwa imodoka cyangwa amafaranga, ibyo byose bizashira. Umuntu arabisiga ubwiza icyubahiro ubukungu abagore benshi n'ibindi byose bya Salomo umubiri Salomo yari iboga ku buryo nyine ariko uzakenya umuntu Yesu Kristo ube ubwe kandi Kristo ntabeza ngavuga ngo mujye mureba murebe amaso murebe uburabyo bwo ku gasozi bwose gusa ariko muri abo nta karabyo na kamwe kigeze kageza ku bwiza bwa Salomo. Narangiza akavuga ngo ariko uruta Salomo ari hano. Ni ukuvuga ngo umuntu Kristo atangira kugira kuko yari mwiza. Ubutunzi yari afite, abagore yari afite, ibintu byose nyine biri hehe? Abantu bose mujya mwumva ngo Kadafi yari afite imbunda ya zahabu. Ibindi byose nyine ibyo biri hehe byarangiriye? Ubwo ese ari ariko niba yarapfuye atizeye ubu turimo turiga ku mateka y'itoro muzagira mwumva abagabo bakomeye nyine wa muntu nyine nyine wavugaga abantu bagahimba imisizi ariko bari ko bategereje nyine ku munsi w'urubanza bakarimbuka tizi none ada promise nta kintu na kimwe cyakura Yesu mu ijunga ajye kumusaba uretse ubugingo buhoraho. Ntabwo ari diplome cyangwa akazi cyangwa viza cyangwa umugore cyangwa umugabo cyangwa inzu n'ibindi. Ibyo ntabwo ari byo byazana umwana w'Imana kujya ku musaraba kuko n'abatapfiriye barabivuga.
ngo muza mumbwire mu bakire bo kwisi ubaze ubaze ukagira ukagira top 10 y'abakire bo kwisi ukizijwe n'ibintu mura mwese gukije narinda gukizwa ngo ngire nareka gukira nako nareka gukizwa kuko kakuri ibyo bakoze kandi hari igihe mugira ngo mu by'ukuri ibyo bintu nyine umuntu abavuga ngo aba abakizera bazarimbuka kandi uwizera wese afite ubugingo buhoraho kandi kuri we urusha agaciro kiri kiri cyari cyo cyose mwize hari igihe mugira ngo ni ibihimbano ni injuga ni ukwirema agatima ariko ntabwo ari ukwirema agatima cyangwa injuga cyangwa ibintu iyo wabona mu isi ubundi ibibazo byo muri iyi si umuntu yabikika ate atishi nyine ajya atekereje ko hari ikinyabubasha kimurusha imbaraga kizamujyana mu ijuru oya ntabwo ari ibyo ibyo ngibyo nabipfiye The gospel centers on the God's promise of eternal life. Ubutumwa bwiza bwubakiye ku isezerano ry'Imana ry'ubugingo buhoraho. Inyigisho zose zivuga ngo ntabwo umuntu yamenya ko afite ubugingo buhoraho akiri ku isi n'iza Kristo. Inyigisho zose zivuga ngo hari irindi sukuriro ritari kwizera Yesu Kristo ngo purigatori n'ibindi izo ni iza Kristo. Inyigisho zibwira abantu ko ubutumwa bwiza hari ibindi bintu butanga amazu amashuri umugore umugabo viza akazi imodoka n'ibi izo ni inyigisho za Antikristo ubutumwa bwiza bwagerewe kuzura umuntu upfuye akava mu rupfu agahabwa ubugingo buhoraho akabaho yubaha imana ategereje kujya kubana nayo nta kintu akabaho nta kindi kintu ategereje muri iyi si Ikindi Satani anisizingi promotes confusion about the gospel. Satani ubudasiba ahora ashaka kuyobya abantu ngo batizere ubutumwa bwiza cyangwa gucuka ubutumwa bwiza ari cyo. Aha Yohana umurongo wa 26 aravuga ngo ibyo bibandikiriye abaye bayobya. Kuva kera ku ntumwa Satani yamye atera confusion mu bantu kugira ngo abantu bayobe ntibizere ubutumwa bwiza. Ko Timoteyo 2:13 haravuga ngo kandi abantu bari nabiyita uko batari bazarushaho kuba bari bayobya bakayobywa but if many imposters will proceed from bad to worse deceiving and being deceived agakomeza kuri 10:15 kugera kuri 15 abwira Timoteyo kuguma mu byo yizeye ngo ariko wowe ugume mu byo wize ukabyizera kuko uzi uwakwigishije kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge ubwo kukuzanira agakiza agaheshwa no kwizera Yesu Kristo bavandimwe ni inshingano z'abigisha kwamagana abanyabinyoma no gutungira umukumbi w'Imana abandi Kristo abariro kugira ngo badashuka John Calvin yaravuze ngo it is the duty of a godly pastor to drive away the wolves and to warn the flock about those who pervert the gospel. Ni inshingano z'umushumba kwirukana ibirura no gutungira umukumbi agatoki abashaka gucurika ubutumwa bwiza. Ndetse muzi ko no muri qualifications z'umukuru w'itorero nk'uko babivuga muri Tito 1:9 ngo agomba kuba akomeza ijambo ryo kwizerwa nk'uko yabyigishije gukomeza ijambo ry'Imana nk'uko yaryigishije kubivuga uko ruhiye ngo kugira ngo abone kuko ahuguza abantu inyigisho nzima ngo no gutsinda abamugisha impaka ni abashaka kuzana ibinyoma cyangwa kuzana nyine izindi nyigisho zitari ubutumwa bwiza nibo bakikiriza agomba kuba ari ebo yo kuberekana ndetse no kubacyaha no kubirukana Satani ntawema gutera abantu confusion ku butumwa bwiza. Satani yabona bisa nk'aho abantu batangiye kubona ko dukizwa n'ubuntu, agahita ahagurutsa abavuga ko dukizwa n'ubuntu ariko bikorera ibyaha kandi bavuga ko ntacyo bitwaye kugira ngo umuntu atangiye kumva ko ubuntu ari ugukora ibyaha yumve ko dukizwa n'ibintu.
kuko iyo uri mu rugo dukizwa n'ubuntu ahita akora ngo eh noneho naho mu mvuga ngo ngo umuntu ngo igikuba yarameze kose yajya mu Yesu n'ubuga ngo yibyo izo nyigisho zitaza ko nta buryo abantu bari kwataka ubuntu bagataka kubera ko hari n'abandi benshi bavuga kandi bitandukanye n'uko tuvuga bavandimwe ntabwo dukwiriye kurambirwa kumva ubutumwa bwiza ngese tuzajya twirirwa tuvuga ubutumwa bwiza gusa nta kindi twakwiga ese bariya abantu nta kindi bajya bavuga yego ntacyo tuzajya tuvuga nta n'icyo tuzavuga kuko nta kindi cyazura umuntu ngo kimukure mu muriro kimushyire mu ijuru mwese urashaka tuvuga iki tuvuge ko niba ufite ibibazo wowe rigusaba gutera intambwe imwe ukagerageza Kristo ngo urebe ko abikora handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe tujye twirirwa tubyina se ninde mu muriro w'iteka uzabubyina kahubwo bazabataka bahahekenyera amenyo reka uko umubi ntaza agenda azana ibintu bigiye bitandukanye nyine bikoraputinga ubutumwa bwiza natwe tujye tuba aribwo duhora tuvuga ku buryo bazavuga yuko igisare cyangwa ahantu duteranira habari bagiye kuko twirirwa tuvuga amaraso gusa kandi reka ijambo ry'Imana rigume muri twe turyige buri munsi turitekerezeho buri munsi turivuge buri munsi kandi turibeho buri munsi atari ukurivuga gusa ngo tubeho ibitandukanye naryo nk'aho twarivugaga badusatiye hirunda hari igihe umuntu avuga ibintu atabayeho ukagira ngo abivuga hari umuntu wamwishuye cyangwa wamufatiye ho inkota yuko natabivuga abamwishuye niba wowe tubivuga tukumva koko nibyo ni ukuri nyine reka tubibeho niyo mpamvu abigisha bazacirwa mu rubanza rw'utu rw'abantu ibyo bavuga baba bagomba kubibaho bitari ibyo bazabibaza to avoid the spiritual deception develop discernment by abiding in the world especially with regard to the truth of the gospel mu kwirinda uburiganya bwo mu mwuka shishoza ukoresheje kuguma mu byanditswe byera cyane no mu kuguma no mu butumwa bwiza ubwawe point yari develop discernment by abiding in the spirit umurongo wa 27 ariwo wari shishoza cyangwa gira amakenga binyuze mu kuguma mu mwuka umurongo wa 27 uravuga ngo kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri imwe aricyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha kandi nkuko gusiga kwe kubigisha byose kukaba ari uko ukuri atari ibinyoma kandi nkuko kwarigishije mube ariko muguma muri we Yohana hano asobanurira ababizera impamvu baguma mu kuri ko atari impamvu iyo ari yo yose iri muri bo ko ahubwo ari impano y'ubuntu bw'Imana itagira akagero ariyo mwuka wera bahawe utuye muri bo kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri bo nicyo gituma mutagomba umuntu wo kubigira ni ukuvuga ngo ni ukubera ko mufite mwuka wera muri mwebwe nicyo gituma ibi bigenda gutya si not the thing you have to boast ntabwo ari ibintu mukwiriye kubusinga Yohana avuga ibi kugira ngo akomeze guhereza icyubahiro abereke ko bakwiriye guhereza Imana icyubahiro yo yonyine batihimbaza cyangwa ngo birate ko bagumye mu ijambo cyangwa mu kuri ari igihe umuntu mu rugendo rwe rwa Gikristo mwuka wera amuha gutsinda icyaha runaka yarangiza akikomanga mu gatuza nk'aho ari we ubwe wabyigejejeho agatangira kubona abakiri kurwana nacyo ntacyo bakwirirwa bavugana nyine wowe kuko washoboye mwuka wera agufashije kugira ngo ushobore kugitsinda ugahita wumva abakirwana nabo ni abatagana ubundi mwabavugana iki so it to boost in yourself give glory to Holy Spirit uko ni wabiguhaye nawe mwuka wera uri muri we abishatse akatanya yakimukiza
Niyo mpamvu Paul yavugaga ngo ni iki mufite mutahawe. Mese niba mwaragihawe kuki mwifata nk'abatagihawe. Hari igihe umuntu afata imbuto za Mwuka Wera akazifata nk'izo yaguze. Izo yishyuye cyangwa yakoreye ntiyumve ko nyine ari za Mwuka Wera nyine uri muri we ko ari we ukwiriye guhabwa icyubahiro. Nujya wumva usoma ibyanditswe ukabonamo applications nyinshi undi agasomamo akabona imwe ntabwo ukwiriye kwirata kuko ni Mwuka Wera uba ashimye kuguhiza application nyinshi muri icyo cyanditswe nawe agashima ku muhimwe. Kandi nizo mbuto Mwuka Wera aguhaye ngo were nyinshi mushime n'uwo yahaye kwera imwe irahagije kandi azakomeza kumuha n'izindi kuko na Kristo yavuze yuko igiti nyine cyera imbuto ngo nyine ijambo ry'Imana iyo rigeze mu muntu cyangwa ab'Imana atoranyije igihe imbuto bamwijana abandi 50 abandi 30 ntabwo ari bose ijana. All glory must be to the Holy Spirit. Ndetse waba uri umupfapfa wikomanga mu gatuza ko uzi ibyanditswe byinshi. Ikindi Yohana mukuru w'umurongo abashaka kubahumuriza kubw'agahinda bafite kubera abo babonye bavuye muri bo kandi babashinja ko ari abanyabinyoma ko bo bavumbuye ukuri gutandukanye n'ibyo bari barizeye. Nanone nyuma yo kubahumuriza agakomerezaho abategeka ko bakwiriye actively not passively. Kuba ntagavuga ngo mwicare muzashiduka mwagumye mu kuri ahubwo you it's your responsibility actively mugume muri we kuko uko gusigwa pe kubigisha byose kukaba ari uko kuri atari ibinyoma kandi nkuko kwabigishije mube ariko muguma muri we mukomeze mugirane ubusabane na Mwuka uri muri we mukora ibimushimisha mumugaburira ibyo akunda kandi mujugunya kure ibyo yanga mukomeze mushikane mukomeze mugire amakenga bati Kristo ntibarashira ubabyara ntabwo yabo nyine araboneza urubyaro kandi na nyirubwite ntaraza gusa sinagenda ntavuze kuri iyi nteruro ngo ari cyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha cyangwa n'iyi ngo kandi nk'uko kwarigishije kuvuga ngo ngo ni cyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha ntabwo bivuze ko itorero rigomba nyine ritagomba kugira abigisha ngo Mwuka Wera niwe uzajya yigisha abantu ku giti cye ntabwo ari bya bindi ngo rero Mwuka Wera gusobanurira ndetse nta nubwo ari uko Mwuka Wera ari we wakubwirije ubutumwa bwiza ku buryo niba hari umuntu wakugisayikorize cyangwa wakubwirije ubutumwa bwiza uwo ntacyo amaze n'ubundi ni Mwuka Wera wakubwirije oya n'ubundi nyine hari uwakubwirije kuko na Yohana nawe ubwe avuga ko aba ari abana be kuko yabigishije kandi n'uru rwandiko ubwarwo rurimo inyigisho akomeje kubigisha ndetse na Paul avuga ko Imana yahaye bamwe mu itorero impano yo kwigisha kugira ngo bafashe abera gukura Abefeso kandi 11 kugira kuri 16 n'Abakolosayi 1:28. Rero ntabwo ari uko batagomba kwigishwa ahubwo nuko Mwuka Wera uri muri bo nuko Yohana ari kubereka ko ubwenge buhishwe bwavumbuwe n'abo banyabinyoma ngo babone ko n'abo banyabinyoma bo ubwabo ntabwo bakwiye kurirahinga kuri bo kuko Mwuka Wera arabigisha mu ijambo rye agaragaza ko umukristo ufite Mwuka Wera ku bwa Mwuka Wera hamutse afashe ibyanditswe agasoma Mwuka Wera amutungira urutoki agasobanukirwa ibyo asoma mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu iyo turimo turavuga ngo abantu bajya bakora kwayitayimu cyangwa bajya basoma ijambo ry'Imana buri munsi ntabwo tuvuga ngo ariko abamaze imyaka ibiri bakijijwe oya ahubwo n'ukijijwe uwo munsi uramubwira ngo nagende asome ijambo ry'Imana azamenyera mu byinshi yazabimenya nyine kuko kuba amaze gukizwa amaze kurisimbuka.
kugushyira muri spirit uzabikomeza kumumurikira mu cyari cyo gera kugira ngo unukuri Tonga wababwira ko bafite dati supernatural powers ngo zibereke ibintu mwebwe mubihorere mwebwe mufite mwuka wera ugwe kubamenyesha iby'Imana yavuze mu byari cyo gera Ntabwo mukeneye ubuhanuzi Ntabwo mukeneye kuburirwa ngo mugurishe ngo mugurishe kwanyu giheruka igiye kuba Niki cyangwa ngikibuye kigiye kwikubita ku isi Ntabwo mukeneye ibihishwe kuri mwebwe nta bihishwe byose Imana yarabikije mu byanditswe byera kandi mwuka wera arabasobanurira mu byanditswe byera Kigira none ntabwo bivuze ko atari ibyanditswe byera biba bikomeye kubyumva uburyo bigusaba gukoresha kumentalize cyangwa ukaba wanabaza umuntu runaka yenda wagutanze gusoma yenda aho kuri icyo gice cyangwa icy'abandi babivuze ariko byose n'ubundi fitiri mwuka wera n'ubura kugahindinga nyine kukubona dati true interpretation n'iki bana ishaka yuko ukwiriye kuba ubona Yohana 14:23 aravuga ngo ariko umufasha ariwe mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye niwe uzarindisha byose abibutse ibyo nababwiye byose noneho hejuru kuri 17 aba yavuze ko uwo mwuka wera aba yavuze ngo niwe mwuka w'ukuri ni muri iyo context naha ngaha Yohana ari nyine ari kuvugiramo ngo kandi nk'uko gusiga kwe kubigisha byose kukaba ari ukuri atari ibinyoma kuko mwuka w'ukuri kandi abayobora ukuri rero uko yabasize yabasigiye kugira ngo mumenye ukuri yabasigiye kubona kugira ngo mumwizere ibinyoma rero bazababwira ngo mwebwe ibyo mukura mu byanditswe ni ibinyoma abo bagize supernatural zibabwira ibiri ukuri bahubwo ni bo bayobye bavandimwe mwuka wera uri muri twe arakora kandi adutungira urutoki mu byanditswe ku buryo niba dushaka kubaho nk'Imana ishaka ndetse no kwirinda uburiganya bwo mu mwuka dukwiriye gutinda mu ijambo ry'Imana nta kubonekerwa cyangwa ahantu hari imbaraga zidasanzwe biriya byose mujya mubona ni umushukanyi ikindi ni uko mwuka wera aguma muri mwe kandi azabarinda ibinyoma byose n'abandi Kristo bose buzuye muri iyi si ndetse na wa wundi byanditswe bivuga ko azaba afite ubushukanyi bukaze ngo ku buryo iyaba byashobokaga n'intore z'Imana yaziyobya nyine handitse iyaba byashobokaga n'iyaba byashobokaga nyine naho ubundi ntibishobora Yohana araduhamagarira natwe kuguma mu mwuka gukora ibyo mwuka akunda no kwanga ibyo yanga no guhora tumwishingikirizaho muri byose kandi guhora tumushimira buri kintu icyo ari cyo cyose dushoboye gutera intambwe muri ubu Yohana akoresha kuguma inshuro eshanu kuva ku murongo wa 24 kugera ku wa 27 mwumve nyine ku buryo ashaka ko ababizera baguma cyangwa bashorera imizi mu ijambo ry'Imana ndetse no kuyoborwa na Mwuka Wera ndetse natwe arimo araduhamagarira uyu munsi ko natwe dushorera imizi cyangwa tuguma mu ijambo ry'Imana kandi tukayoborwa na Mwuka Wera bikaba ari byo bigomba gutuma dushobora kwavoidinga that spiritual deception cyangwa ibyo binyoma byose so mwami akomeza tugire ubuntu bwe butagira akagero reka dushime Imana Mwana nyagasani ihabwa icyubahiro yuko twiyigishije kandi uduhaye many promises mu ijambo ryawe uzakomeza kubana natwe kandi mwuka wera uri muri twe yadusize ku buryo tumenya ukuri uko kuri kugatuma tuguma muri wowe n'umwana wawe ibyo ngibyo bigatuma dushobora kwirinda abadushuka bose aribo bantu Kristo reka rero duhe kwikomeza ku byo wandikishije no kuyoborwa na Mwuka Wera mu buzima bwacu bwa buri munsi bwiza na Yesu Kristo amen mwakoze cyane